hambere hisi politiki n'imiyoborere. J'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire. Intambara z'urudaca. Le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs. Amanyanga mu butegetsi. Ugwamumare no kurindimuka kw'ingoma. Impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimbuka imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi. Yes we can. Yes we can. Yes we can. Nibiganu mutegurirwa na Twishime Jean d'Office. Ige intumbi z'abantu zarerembaga mu Kagera zireremba no muri Victoria nari muri Amerika muri 1994 muri 1994 nari muri Amerika urumva igihe inkotanyi zashiragaho ultimatum bavuga ko bahagarara cyangwa bakarwana kugeza igihe barwanye bakanasubira n'inyuma bakongera bakagaruka bakarwana kugeza igihe bafatiye iyo leta yakoraga genocide bakayikuraho bakanakomeza bakagenda bakarwana nabo no muri Zaire urumva uko twabyakiraga twabonaga ko bibabaje ariko twe twabonaga ko byari ngombwa kuko ntabwo ari abari mu mahanga gusa bacungurwaga n'abari mu Rwanda baracungurwaga sabakorerwaga genocide gusa bacungurwaga ahubwo na bamwe mu bayikoraga baracunguwe baguma ntabwo muzi reka nkubwire jado ntabwo abanyarwanda bazi umubabaro n'ikimwaro no gucunaguzwa abanyarwanda babana nabyo kubera ibyo bakoze kubera genocide yakorewe abatutsi kubera inzangano kubera gutoteza abakoreye abanyarwanda bagenzi babo batari n'abatutsi gusa n'abahutu bagenzi babo barenganye abo bantu barimo na n'uyu munsi wa none baracunaguzwa u Rwanda narwo u Rwanda ubu ngubu ubuyobozi dufite bw'u Rwanda nabwo burabacungura mu buryo bwo kuvuga ko nta munyarwanda ukwiye kujya muri PBL bahabwa umugisha wo kwihana ni nacyo cyatumye bavuga ngo nta guhora inzigo ahubwo tugire ubutabera bwunga bagashyiraho gacaca gacaca yaciye imanza zirenga miliyoni imwe n'ibihumbi 900 ubwo kandi abazungu na babandi bavuga he mwarabafashe nta madosiye mubare kure ariko gacaca yaciye imanza abantu barabana abantu barahosha imwiryana urahosha ntibirarangira na n'ubu hari abagifite izo ngingire hari abagifite bacirwa n'urubanza hari abagihonda agatoke ku kandi ngo badutesheje ibyo twaryaga n'ibyo batwambuye bwa bushobozi twakoreshaga kubabaza abandi ariko byari ngombwa ni ngombwa agakiza kagomba kugira aho gaturuka kandi niyo usomye n'ahandi byarabaye kandi bizaba ntabwo abantu bazahora mu mubabaro no mu karengane twagize imana tubona abana bacu b'abanyarwanda baraducungura ariko byari ngombwa byari ngombwa ku Rwanda rugira amahoro byari ngombwa ariko urumva kugira ngo umwana wawe yige atsinde noneho wavuge ngo ntabwo umwana wa Jado yaje mu ishuri wa burugumestre ataragira ate bagakuraho izina ry'umwana wawe bagashyira ry'umwana wa burugumestre akarinda akigira ku manota y'umwana wawe ako karengane ngo ni mwene rukote abo barukote ntabwo barabatutsi ariko bagombaga gucungurwa urumva twabibonaga nk'agakiza ka ari ugucungurwa kuje mu banyarwanda kandi byari byagombaga kugira ikiguzi ikimbabaza ni uko tutanamenya n'agaciro k'ikiguzi cyaducunguye ayo maraso abo bana abo bakobwa abo basore babuze ubuzima bwabo mu busore bwabo abandi bapfuye batanagize n'icyo basiga ntibashatse ntibabyaye ariko babyariye mu babyaye bashakiye mu bashatse amahoro yabo nitwe tuyasarura baritanze ngo tugire amahoro ariko ntabwo sinzi ko abanyarwanda abato n'abakuru n'abasore n'inkumi bubu bamenya ko bameze neza kubwo abandi basore bitanze sinzi ko abantu baha agaciro sinzi ko abantu batekereza banibuka barashimira n'Imana ko hari abitanze ngo babagubwe neza.
hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire intambara z'urudaca le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi ugwa mu mare no kurindimuka kw'ingoma impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi yes we can ibiganiro mutegurirwa na Tuyishime Jean d'Office.